niyo mpamvu first impression ishobora gufasha mu buryo bumwe kushaka ikintu runaka, ariko nanone kutanga ikintu runaka cyangwa se ushaka kubana n'uwo muntu runaka. First impression is not final option, I mean decision yo kugira kwanzura ko umuntu ari uwanyawe cyangwa se ibyo akora ari ibyanyabyo. So guys, ndagarutse no munsi tugiye kuganira ku ngingo ikomeye cyane, the psychology of first impression. Bijya bikubaho bakakubwira bati buriya umuntu muhuye bwa mbere uko umubona ni kwita umufata. First impression, iyo umuntu akubonye bwa mbere buriya nujya guhura n'umuntu bwa mbere, hari icyo bivuze kuba mugiye guhura bwa mbere, hari uko uzitwara, uko uzagaragaza imitekerereze yawe cyangwa se imyitwarire uzamugiraho, hari icyo bivuze ku rugendo rugiye gukurikiraho cyangwa se uko agiye kuba gufata. Buriya akenshi uko umuntu akubonye bwa mbere hari icyo bihita bimusigira, hari isura cyangwa se ishusho bihita bimusigira mu mutwe. Tugiye kureba ukuntu bikora, tugiye kureba icyo siyansi bivugaho, kubera iki bavuga ngo uko uhuye n'umuntu bwa mbere birangira ari kumufashe cyangwa se ariko agenda kwiyereka. Rimwe na rimwe ni nabyo bijya bigonga abantu benshi, ugasanga umuntu ahora yiteze ko uzakomeza ukitwara nk'uko yakubonye bwa mbere. Mu mibanire bijya bibaho, ugahura n'umuntu mukajya kuri date, mugatangira mugakundana, ariko ukagenda uhinduka. Impamvu bimubangamira guhinduka kwawe nuko nk'uko aba yarabanje kugufata, byamuhaye isura cyangwa se imyumvire runaka yagutse mu buryo bumwe cyangwa ubundi kuri wowe. So hari igihe rero atangira kumva ko wahindutse, yewe ari nuko wari umeze, ahubwo ari uko yakubonye bwa mbere, mu cyumweru cya mbere, mu kwezi kwa mbere, mu mezi abiri ya mbere. Ese yabifashe gute? Ibi byose rero bigenda bihita bimusigira isura runaka mu buryo bwo kugira ngo nyine ubutaha cyangwa se ubundi buryo muzakomeza kubana aba yiteze ko bizagira ute, bizahura nuko yakubonye bwa mbere. Ibi rero tugiye kurebera hamwe uko bikora mu ngingo zigera kuri 5. Ese ni ibyanya by'umuntu uko umuntu akubonye bwa mbere ni kuba ugomba guhoraho, cyangwa se bishoboka ko hari ubundi buryo wagenda ubihinduramo gake gake kandi ntibiteze ikibazo. Ibi byose turaza kugenda tubirebera hamwe, ntuze kuva kuri screen yawe utarabyumva kuva ku cya mbere kugera ku cya 5. Hanyuma nkwibutse ko tunabahuza n'inzobere mu by'imitekerereze ya muntu, psychologist. Uba ukeneye kuvugana n'umutherapist, bishobora kuba ari ibibazo runaka wifitiye cyangwa se ibibazo mu mibanire, ibibazo ku kazi, ibibazo mu mimerere, amarangamutima, yewe bishobora no kuba uburwayi bwo mu mutwe. Ibyo byose uba ukeneye kuvugana n'umutherapist kugira ngo ubashe kumenya ibiri kujya mbere cyangwa se n'uburyo wamera neza mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. So rero hano tubahuza n'inzobere mu by'imitekerereze. Ubakeneye kugira uwo muvugana watwandikira cyangwa se ukaduhamagara unyuze kuri adresse tuba twashyize muri description, hanyuma ibintu bikagenda neza cyane. Hello, hi Rwanda, reka nongere mbasuze kandi mbahe ikaze mwebwe mwese mudahwema gukurikira Muhire PsychActor. Muhire PsychActor nk'ibisanzwe, aho tugenda tuganira byinshi kuri byinshi bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe, tuganira ku bidufasha cyangwa se ku nyigisho zishingiye ku mitekerereze ya muntu, zidufasha gusesengura cyangwa se kumva no kumenya imyitwarire, imitekerereze ya muntu, ibitubaho mu buzima busanzwe, mu mibanire, mu migirire tugira hanze aha, mu bitubaho mu byo tubona, uburwayi bwo mu mutwe. Ibyo byose tugenda tubiganiraho mu buryo bumwe cyangwa ubundi, bikagira ute, bikagenda bidufasha. By'umwihariko mu kiganiro Psychology for Better Life, kwa kabiri tugaruka tuvuga ku bijyanye na zimwe mu ngingo cyangwa se ibitekerezo biba byaragiye bikorwaho ubushakashatsi n'inzobere, cyangwa se nyine n'abahanga mu bijyanye n'imitekerereze ya muntu. Tuganira ku mateori atandukanye cyangwa se nabo bahanga ubwabo tukabaganiraho. So ibyo byose rero tubigarukaho buri wa kabiri, ngira ngo mumaze kubimenyera. N'indi minsi turakora kuva ku wa mbere kugera ku wa 5, tugenda tuganira ku bintu byiza byinshi bishobora kudufasha kwita ku buzima bwo mu mutwe. Nyemerera ngaruke mu kanya, ndacyari Muhire Psychologist, hanyuma turebere hamwe ibintu bigera kuri 5 bitusobanurira cyangwa se bitwumvisha uburyo first impression ikora, cyangwa se kwa kundi ubona umuntu bwa mbere ukumva ko, cyangwa se ugatangira gutekereza mu buryo mwaho ariko nyine agomba kuba ari,
uko ari kugomba kumufata. Ibi byose turaza kubirebera hamwe mu kanya, ndagaruka mu kanya. Yes, hanyuma ikintu kwe kuzirikana cyangwa se kumenya cyambere, the psychology of first impression, uko umuntu akubonye bwa mbere, uko uhuye n'umuntu bwa mbere. People judge quickly. Iyo umuntu muhuye bwa mbere, niho banga rya mbere ukwiye kumenya iyo uhuye n'umuntu bwa mbere, cyangwa se ko innocence isobanura. Uhuye n'umuntu bwa mbere, mwajyaga muvuganira kuri telefone se, cyangwa se ntimwanavuganaga, ariko murahuye bwa mbere na mbere, ikintu cyambere kita kibaho ni judgment. People judge quickly. Ni muremure, ni mugufi, arabyibushye, arananutse. Ni ibintu biba automatic, ni ibintu biba automatic. Isura bwa mbere cyangwa se ishusho yitiza mu bwonko niyo kujudginga, niyo kwanzura nyine uko ubonye uwo muntu, bariko twabyita. Research show that people often form impression within a second of meeting someone. There's initial judgment may not always be accurate, but they strongly emphasize future interaction. Nukuvuga ngo niyo mpamvu akenshi iyo duhuye n'abantu wenda bwa mbere tukabona barananutse, uba witeze ko uwo muntu uzajya uhora umubona muri ubwo buryo. Nukuvuga ngo ushobora guhura n'umuntu ariko ibyo wenda biranahinduka. Reka turebe ku myitwarire cyangwa se imimerere. Ushobora guhura n'umuntu uri stubborn, uderanje, mugahura bwa mbere, mugahurira muri bisi akakuderanja pe, akenshi uhita uvuga ati no muntu araderanje, donc uhita ubimushyiraho nk'iranga muntu ko aderanja, ukanitega ko iteka ni muhura azajya deranja. Hari igihe rero iyo ubwa kabiri cyangwa ubwa kangaye muhura ugasanga nta deranja, nibwo uhita wibaza yarahindutse cyangwa se byagenze ukuhe kundi. Rero uko iyo impression cyangwa se uko ubonye umuntu bwa mbere uhita judging uwo ari we cyangwa se uko ari, niko imitekerereze yacu nyine yiyubatse. Ushobora kujya ku interview y'akazi, akenshi iyo nko muri interview uko nguko baba baganiriza uko witwara cyangwa se uko usubiza, bigenda bita bibahereza ishusho y'umuntu uri we. Buriya niko bimeze. Baravuga bati wow, no muntu ari active. Niyo mpamvu akenshi mu ma interview abantu bashishikarizwa kugenda bari very active cyangwa se bafite morale, kugira ngo nyine uko bari buze kugaragara bwa mbere bize gukurura abantu babareba cyangwa se abajaji. Niyo mpamvu rero nyine akenshi iyo ugiye ku kintu kigiye kugira impinduka mu buzima bwawe cyangwa uteganya ko kigiye kukugira akamaro, bigusaba kugaragara neza. Iyi ni truth uba ugomba gukoresha. Ugiye muri interview y'akazi, ugiye guhura n'umuntu bwa mbere, ugiye kuvugana na boss wawe, iteka niba ari ubwa mbere gerageza kuba uri muri mood nziza, kugira ngo nyine uzakurure uko akubona mu buryo bwiza bitewe n'ukuntu uri kugira uri kwitwara. Icyo ni ikintu cya mbere. Ikintu cya kabiri ukwiye kumenya kuri imitekerereze cyangwa se ubwiru bwihishe inyuma yuko tugaragara igihe abantu batwanye bwa mbere, cyangwa se icyo twita the first impression. Appearance send a powerful message. Uko ugaragara sasa, ni kuvuga ngo niyo mpamvu bajya bavuga ati nujya muri interview y'akazi gerageza kugenda wambaye neza. Actually ni ibintu byikora automatically. Umujudge cyangwa se ukureba iyo akubonye nyine visage, amaso yakakureba, ahita avuga yambaye inkweto nziza, yambaye ishati nziza, yambaye ikote ryiza, yambaye bla bla. Appearance, arasa neza, afite agasatsi keza, girute yasokoje bla bla. Utwo tuntu tugaragarira amaso. Buriya niba ugiye guhura n'umuntu bwa mbere hari icyo umushakaho, gerageza ubugaragara neza, gerageza uko akureba bizahite bigira attention bimusigira cyangwa se kugiraho, kugira ngo akenshi nyine bizagena uko azahita atekereza kuri cyangwa se uzakomeza kuba. Clothing, grooming, posture and facial expression influence how other perceive you.
cyangwa se passive as. No ngo even n'uburyo ukoresha ama geste, uburyo amaso, isura uyitwara, uko ugaragara, si mu myambarire gusa, si mu buryo wawoze cyangwa wisize, ahubwo n'uburyo witwara. Tuvuge ni interview y'akazi cyangwa se ni job, ni akazi k'igihe gitoya se ugiye gukora, like biragusaba ko konve ku muntu, nyine wemeza umuntu ko icyo kintu ugiye gukora ugishoboye. Bigusaba ko bitari no mu myambarire, ahubwo n'uburyo uvugamo, uburyo uhuza nawe byihuse, uburyo like amaso cyangwa sura uyikoresha. Ibyo byose bigira ute, bikurura cyangwa se bifite icyo bihindura ku batureba cyangwa se abatu judginga, bitewe n'icyo bari kutujudgingira kuba cyo cyangwa se gukora. Icyo ni ikindi kintu gikomeye, appearance. Ikintu cya gatatu, the body language speaks before words. Body language birajya gusa nk'iki cyo hejuru. Ushobora kumbona gushya ndi kuvuga nkahita mwenyura, iyo mwenyuye bitabikubira ati wow, no muntu arishimye. Ndakaye yarakaye. Stubborn, nyine icyo twita body language ni ibimenyetso by'amaso cyangwa se by'isura, cyangwa se n'amageste. Nshobora kukubwira, tuvuge ngiye mu kazi, ntangiye kurya inzara, ngiye muri interview y'akazi, nkihagarara imbere ya pano, ntangiye kurya inzara, ntangiye kwifata gutya, ntangiye gutitira. Ibyo ni ibimenyetso bita bibwira umuntu uri kukujyaginga cyangwa se ugukurikiye ko already ufite ubwoba cyangwa se ibyo uri kuvuga nta nubwo ubizi. Ariko ninza ndi motivated, mfite courage, mfite mvuga, ibintu byose ubona nyine biri mu murongo kandi binajyanye, akenshi biragoye ko bahandenza batampaye icyo nshaka, kubera ko the body language speak before words. Ibimenyetso bibivuga mbere y'iki y'amagambo. Icyo ni ikindi kintu. Eye contact, smile, handshaking and posture communicates confidence, respect and openness. Nibyo nari ndimo mvuga, nuvuga ngo uburyo uhuza n'umuntu amaso, uburyo usekamo, uburyo ukoresha cyangwa se insuhuzanyo cyangwa se ukoresha amageste, ibi byose bigaragaza respect, icyubahiro, bigaragaza confidence, icyizere wifitiye, bigaragaza kuba uri umuntu ubasha kuvuga, kwirekura. Ibyo byose ni ibintu biba ari ingenzi bitewe n'uri kwigaragazaho, kuba yagira ute, yabyitaho. Icyo ni ikintu gikomeye, first impression. Ubwo ngira ngo kano ni akantu kazagufasha iteka nujya guhura n'umuntu bwa mbere, nujya ku kazi ka mbere, nujya ahantu ha mbere. Donc ahantu ugiye kuba bwa mbere, gerageza kuhagaragara neza nk'uko turi kugenda gusigurira mu buryo bwa science. Ikintu cya kane cy'ingenzi ukwiye kumenya kuri first impression, cyangwa se uko abantu bakubona bwa mbere, people tend to confirm their first impression. Nibyo natereyeho mvuga rero. Kwa kundi uba uri active, kwa kundi uba ufite imbaraga, kwa kundi uba uvuga uri open, abantu bahita babisigarana mu mutwe. Oh, I got someone who is confident. Now, donc baba bati mfite umuntu hariya, cyangwa se twakiriye umuntu ugirira icyizere, usa neza, wambara neza, ugira ute. Yewe nubwo ubutaha wazaza ibintu wamimefiye cyangwa se utari active nkuko wari active, baba bavuga buriya byahindutse, ejo azamera neza. Like bagufata uko ugaragaye bwa mbere, nibyo bintu baha agaciro cyangwa se bafata nkaho ari kuzahora no mu bundi buzima cyangwa se indi minsi isanzwe. Icyo nacyo ni ikindi kintu gikomeye cyane cy'ingenzi. Once an impression is formed, people often notice information that support it and ignore information that contradict it. Ibyo nari ndimo mvuga, amakuru yandi atandukanye nuko wagaragaye bwa mbere, abantu ntago bayitaho, ahubwo bita kuri yandi wagaragaje bwa mbere bakikubona, kuruta uko bakwita ku yandi azaza nyuma. Cyo nacyo ni ikindi kintu gikomeye. Kintu cya gatanu ngiye gusorezaho, first impressions matter but they are not final. Cyo kirakomeye. Akenshi
iki cyo ndagitindaho cyane kubera ko ndanagitangamo inama, cyane cyane nko mu mibanire. Ushobora kujya kuri tangira date n'umuntu ukitwara neza, ngira ngo ni nabyo bijya bibaho, ugakundana n'umuntu mu ntangiriro ibintu biba biri positive, kugaragara, uko witaho, kumwitaho, uko muhuza, ibintu byose biba biri positive. Ariko uko iminsi igenda itambuka ugenda uhindura, kuko ibyo witwaraga mbere kwari kugira ngo wenda umutsindire cyangwa se umukonveke, ariko ubundi wewe nyawe abavangavanze n'urugero cyangwa se ntabana nabyujuje ibyo. Nibyo rero abantu benshi bakunda kwita guhinduka. Buriya ntago umuntu ahinduka mu kanya gato, cyangwa se ntago umuntu ahinduka kuko muhuye, oya, ahubwo buriya umuntu ashobora guhisha uwo ari we, noneho bitewe n'inyungu ashaka, igihe inyungu yazibonye cyangwa se icyo yashakaga yakibonye, akagaruka muri ya sura yarasanzwe wa muntu yarariwe. Ntago rero iteka guhinduka buriya bifata urugendo, no kugira ngo ahinduke ni ibintu bifata igihe, nkuko kwiyubaka personality cyangwa se kuburiwe nabyo bifata igihe, no guhinduka bifata igihe. Icyakora no guhinduka birashoboka, ushobora gukundana n'umuntu bigatangira neza ariko akagenda ahinduka. Ariko nanone harimo indi hipotezi ivuga ko umuntu ashobora guhisha uwo ari we akazahishura uwo ari we, nanone akaba ari byo ushobora kwita guhinduka. Akenshi rero first impression ni inama mu rukundo cyangwa se mu mubano ugiye kugirana n'abantu cyangwa se no mu kazi. Aba boss, first impression ishobora kugufasha kubona nyine imbaraga umuntu afite cyangwa se ubushobozi umuntu afite, ariko ntago ari cyo kintu cyonyine ushingiraho wemeza ko uwo muntu abashije cyangwa se ari uwa nyawe. It is not final, kubera ko uko agenda yitwara ni nayo mpamvu hagenda habaho uburyo bwo kwasesinga abakozi day by day, month by month, cyangwa se nawe ubwawo ukajya ugenda ubona imyitwarire y'umuntu wawe iri kugenda ihinduka, ugakonfirma, ukagira ute. Ari nayo mpamvu n'ama break up abaho cyangwa se gutandukana kw'abantu n'abandi, nuko baba babona batakihanganira iyo mihindukire cyangwa se uko kwigaragaza nk'aho ari we wanyawe, bakavuga bati bino ntago byakunda. Niyo mpamvu first impression ishobora gufasha mu buryo bumwe, kushaka ikintu runaka, ariko nanone kutanga ikintu runaka cyangwa se ushaka kubana n'uwo muntu runaka. First impression is not final option, I mean decision, yo kugira kwanzura ko umuntu ari uwanyawe cyangwa se ibyo akora ari ibyanyabyo. Gake gake ugenda urushaho kubimenya, ugenda urushaho kubyakira cyangwa se kumva wabisporta. Ariko iyo byise nkaho nyine ukabona umuntu aragusekeye ugatekereza ko azahora aseka, ntago nakwizeza ko ibyo bintu bizaramba. Araseka ariko umenye ko ashobora no kudaseka, arishimye ashobora no kutishima, arababaye ashobora no kutaba, ashobora kuba ababaye none ejo akazaseka, ashobora kuba ubu ngubu agaragara nk'umuntu usa neza, ejo ntibizakunde. Ibyo byose bigenda bigira ute, bigenda bihinduka bitewe n'iki, n'impamvu imwe cyangwa iyindi. Nuvuga ngo uko ubonye umuntu bwa mbere naga ariko azahora. Ubu ushobora kumbona gutya nambaye neza, ejo ukazambona nambaye nabi. Ushobora kumbona nambaye neza, ejo nkazambara nabi. Ibintu ni gatebe gatoki nkuko tujya tubivuga. Niyo mpamvu nyine first impression yaba mu kugaragara, mu mitekerereze, mu myumvire, mu mibereho, iteka ntago ari iryo herezo. It's not final nkuko ikintu cya gatanu cyagira gute cyabivugaga. Akenshi mu gufata icyemezo cyo kubana, guhuza, gukorana n'abantu cyangwa se nyine wa muntu mugiye guhura bwa mbere ariko muzakomezanya, intangiriro ni byiza kuzitondera, ariko nanone ntuzitindeho cyane, ahubwo ukagenda utinda kubiza nyuma, ibiza nyuma cyangwa se kugeza ugeze ku iherezo. Tuvuge ni ukubana, umuntu muhuye bwa mbere aragukonverse, arasa neza, aragaragara neza, aravuga neza, ni umukozi, afite akazi, ariko se niko bizarangira? Ibyo byose ntago ari kugomba kubyitega. Uko bitangiye siko bizarangira. Icyo ni cyo kintu nasorezaho cy'ingenzi. Nujya gufata icyemezo gishingiye nuko ugiye guhura n'umuntu bwa mbere, uzamenye kuko bitangiye atari ko bizarangira, ahubwo uko mugenda mugira icyo mubikoraho, yaba we yaba wowe, nibyo bigenda bigena iherezo ryabyo, ryiza cyangwa ribi mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Nyemerera nsoreze hano kino kiganiro. Niba wagikunze ukore like, kore subscribe, yawe tujye tubana, udusangiza inshuti n'abavandimwe, hanyuma tunabahuza n'inzobere mu by'imitekerereze ya muntu
ukeneye kuvugana n'umutherapist watwandikira cyangwa se ukaduhamagara unyuze kuri address tuba twagize ute twasize muri description. Naho ubutaha nge nari Muhire psychologist. Ciao ciao.